Urumva se mabuja, mu cyaro buriya twe mu cyaro twaratembera, nako twarabungaga, ariko nyine mu mujyi ntabwo nzi ko muvuga. Ariko mabuja, burabona njye natagatunganya neza ibyombo capu capu. Nibagiwe ibyo nari ngiye kuvuga. Gusa ubwo nindamuka ngiye ngasanga ibintu byose utarabirangiza, ufite amagambo angana gutya? Njyewe na toilette nayanaguye, habuzeho gato ngo nanarigatemo, urumva, kuko njyewe mba nayogeje. Luka, ndakubwiye ngo guma aho ngaho. Dore hari- Umbabarire ntuhave. Kuri kw'Imana ni uko nari nkimuye aka gatebe kari karimo Luka, gutya. Ndakubwiye ngo uhita uryama hasi wubitse inda vuba vuba, amaboko inyuma. Yesu, mwe wakuza mu gushyira amaboko inyuma byawe. Luka, Inyuma arajyaho, arajyaho. Ndakwereka, nakubwiye. Arajyaho rwose. Niko Luka, ntabwo nakubwiye ngo umugore wanjye ntukazajye? Mwaganiraga iki ko nari nkusize nkubwira ngo umurinde? Mwaganiraga iki? Mubaza, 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 mubaza. Mwaganiraga iki, chérie? Ni ubugambo. Ehe, chérie, mubwire icyo. Ceceka se abanza vuba. Ni ubugambo aba afite se, ambaza ngo mubwire ibindi akora, wagira ngo ni umwana wo ku Ubundi se we ko nakubwiye ko uyu nguyu agira amagambo menshi, ubundi muba muganiriye? Nkeneye nibera hano ndi mu kazi, azambwira bwa bugambo bwose. Nakubwiye ngo ikindi ndi kujya ku kazi. Ubi Imana irebera imbwa ko ari uko idahumbya, nako Imana irebera bose ko ari uko idahumbya. Ubu ntabwo nkufashe, ntabwo nkufashe. Ugufashe. Uzongera? Oya. Uzongera? Oya, nzajya murinda, urumva? Seseka ako gatebe. Nzajya nshyiramo metero 3, 3. Metero 3 nazo ntabwo nzikubwiye, ngiye kugukubita ku buryo. Ngaho nkata rero, nkata, nkata. Nkwirukane? Oya. Nkwirukane? Oya. Uzongera? Uzongera? Oya. Bahaguruka uhita ugenda ujye mu mirimo. Mana ishimwe. Kirava vuba ariko. Bose bakorera ijisho rimwe n'umuntu. Umva mbanze nkubwire, umugore wanjye ntabwo ari koperative, nta nubwo ari Nta n'ikimina. nubwo ari ishyirahamwe. Oya, nta nubwo ari n'ikimina babitsamo amafaranga buri uko abantu baje. Ubundi se ko ndi kubona uciye inkono?